rugo uraba ugiye kunshyiramo. Ese uri mu Cyangwa ishyamba? ni uburaya uri gushaka kunshyiramo. Girayo nziza. Ase none se uhindutse kano kanya kandi? Wahita ungaruguza telefone yanjye n'amafaranga ngira ngo. Reka nihamagare chéri wanjye Sam, numve ko ari butume mererwa neza uyu munsi. Nese ubu kakanya iminsi. Uburaya bwarakamaze kubera ngo Bamwe murareba mukabona mwebwe nta biti. Twe turi Yego ye. Twe turi Yego ndebera turi mu Rwanda. Ako chéri, uko igihe tumaze dukundana koko wese tukaye nyine niki niki nyine. Ukareba iki? Nyine niki niki, urabona hano ni muri salo, ubona ngo mutambuke mu cyumba wabyanze. Ariko basore b'iki gihe Ese igihe tumaze dukundana kirahagije? Kirahagije niba gihagije. Biriya kuzi ntabwo tumenye umuriro kugira ngo ahange yo kugerageza n'iki n'iki. Chéri wanjye wamfashe gukurikirana. Oya, ntabyo kuvuga. None se ni urugo uraba ugiye kunshyiramo? Mbese uri mu Cyangwa ishyamba? ni uburaya uri gushaka kunshyiramo? Toka satani uraye. Ni uburaya ugiye kunshyira. Batwaye rwose chéri, kuko ingeso yinjiye burayi. Ni uburaya. None se niba udashaka kujya kunyereka ababyeyi ngo dushakane twubake, ukaba utangiye kunyibwirishwa ngo tujyane mu cyumba, icyiza ni uko nakwifatira. Kuri ukivumbure nk'abantu gusoma amahirwe baseka mu nzu, ntabwo turi bubikore, tujye mu kigo tuganirira. Oya, mu cyumba se bagiyemo baba bagiye gukora iki? Kuganira. Oya, abantu baganirira muri salo, abantu baganira muri salo, ntabwo baganira mu cyumba. Aha ni mu ruganiriro rusange kandi ntawe uri mu busanzwe. Oya. Niyo mpamvu twajya ahantu Kuba ni umuntu hiherereye. usanzwe, ntabwo ndi umuntu usanzwe, ndacyumva inshuti yawe igihe kinini, ariko kuba dukunda igihe kinini bivuze ko ahubwo ubwonko bwose Kandi nzaguca inyuma. Uzabikore, nta kibazo. Ubona ari umugore wanjye urangira mu rugo, aho kugira ngo unce inyuma tubinyereke tutarabana. Ubwo ukora cyane. Nta byaha. Nama usabwa muri kugira icyo bakurenza imisozi. Njye ni akazi kawe. Amaze akora kandi ukivumbure. Wowe igirayo kwa. Oya, mwana, Ubivumbure. Ah, tuzi urutoki n'amakoma ajyana ubusaza. Turi mu Rwanda noneho mbonye wa mukobwa. Fatuma wanjye. Igirayo nziza. None se uhindutse kano kanya kandi? Wahita ungaruguza telefone yanjye n'amafaranga ngira guhaye. Oya, Ese nzu. Ariko igirayo mbi ndetse igirayo. Ariko nizere ko uri gukina. Ese ko turi gukina utari sibyo? Njyewe ndakina se wabimereye? Umva njyewe. Oya, ndashaka kukubaza. Umva. Wabimereye? Ese umva. Oya, igirayo. Ese jyawe. Wabimereye hano? Ese ntabwo Oya, igirayo ndeka. Umva. Wabimereye Umva hehe? gato, kamwe basi kamwe. Oya, nguhe ibiki? Ntabwo nyine mfite ka kantu si ishashi. Ibyo ni akazi kawe. Ni ishashi Birakureba. nyine twakoresha. Ibyo birakureba. Oya, ndekura, vanaho uburaya bwawe. Oya, reka tugirayo, ndeka, vanaho uburaya bwawe cyangwa ibyo. Aha iwe. Ah, ibigoryi nabyo nahuye nabyo uyu munsi ni iteshamutwe gusa. Reka nihamagare chéri wanjye Sam, numve ko ari butume mererwa neza uyu munsi. Allo? Umeze ute se chéri? Shahu, ndagukumbuye, ntushobora kubyumva. Ko ngushaka siri mu rugo se tubonane? Sawa, reka nze nkurebe. Akaginga Samweli ukarongora. None se njye nakumvirije, nagumye nkagenda inyuma burya. Mugankoreye agashinja. Ntabwo ubizi. Njye nagasabye ndagafata biranga mwereka shanishije wenda nkajije kari Prudence karabyanga nabwo. Kara na karaye tazakishyira. None se nyine ku kigazi. Karabizi. Ku kigazi kaza kwa Samuel. Reka nkwereke. Nikasohokanye mu nzu. Mu nzu. Kaje kavuga muri salo. Mbabarira nkubwire. Njye nari kumuswara nk'aho. Arasohoka nanjye bisoza. Tubanze twumve ukuntu cya Samuel gikora. Wasanga ari n'icyana mu gazo. Harya Samuel ni hariya. Ndavuga. A few moments later. Dore ko kameze. Si wambeshye ko nkunda. Uzabeshye bange. Ubu hano sote ni kwande. Ngo ni sijua ni kamadi. Aha ni kwande. Ani kwa musaza wawe. Ni kwande, ni kwande, ni kwande cyawe. Maye buba bufite isoni zabwo gusa. None se ukareba hasi. Nese ubukakanye iminsi. Uburaya bwarakamaze kubara. Yego yego. Yego ndebera turi mu Rwanda nuko.